Njye ntabwo rega biri bukunde. Amafaranga urambwiye ngo harya ngo nta kintu yakumaze? Ntacyo. None ibyo wayakoresheje ibyo washakaga nyine. None se ngiye ko wansabaga amafaranga nkaguha, wagiraga ngo bigende bite? Shifura, urasa n'ibiki yari kumarira kizima? Njyewe icyo nakoraga ni ukuguha amafaranga rega. Ariko amabere yawe basigaye bayakora? No, nta muntu wakoraho. Bayakoraho sha. Ah, akagenda ko yaguye se? Iracyahagaze. Nubwo buno wayahambirije. No. Iki se? Andi makuru se? Meza. Ubona warabyibushye imiterere. Ntabyibuha. Nyashya zabaye nyinshi. Ntabyibuha. Amakuru ya chéri wawe? Meze neza. Ni umwe se cyangwa ni benshi? Uyu umwe wenyine. Umwe? Warasaze, uri umusazi. Uwo duhuye wese tukagendana aba ari chéri wanjye. Ntabyo wari uzi. Sure. Cyane rwose. Ugereranyije n'abangana? Ngiye kubara bwanyiriraho akuse. Uretse mubwire, wenda chéri wawe muheruka gukora ibintu ryari? Ntabwo tujya turyamana. Habuze iki? Si ubwo ni ngombwa? Ngombwa iki? Ntabwo njye ndumva atari ngombwa. Ntabwo urabikora none kuva wavuka? Kuva nabaho. Nyoko araroga. Ntabwo aroga. Uzarebe Ntabwo neza. aroga. Nyoko araroga. No, none se Oya ni mbwira. ngombwa? Nase chéri wawe iyo agukunda mukora ibintu? Mbese kuryamana n'umuhungu nibyo bigaragaza ko Cyangwa hari umukunda? undi mwaryamanye utari chéri wawe? Nta n'umwe. Ahubwo wowe koresha uburyo ki muzaryamana kugira ngo umenye ko agukunda. Ako se abyanze se? Yabyanga ate? Wowe muzapange, sibyo? None se wambara akajipo kagufi kagufi. Uretse kuba se, ubu se njyewe wari wabona umukobwa ugenda akabwira umuhungu ngo turyamane? Ubwo se nahera? Ntago uzamubwira ngo muryamanye. Ayo ni amahano, kandi nawe ubanza utoroshye. None se nkubeshye, njye ndi marayika? Ntabwo ndi marayika muri iyi si we. Umva, ahubwo nkugire inama y'ukuntu uzabigenza. Wambara akajipo kagufi. Ukakageza hano. Ubwo se naca? Ngwiki? Warabyibagiwe. Cyangwa se ukambara indende, wajya kugera kwa chéri wawe ukayizamura ukayigeza hano we. Ukayambaramo gorora. Noneho ukajya nyine wizamura gake gake, ukamubwira: "Ah chéri, nyine nawe si ubwo ni iki nyine?" Ariko wa mukobwa wawe nawe ubanza utari shyashya. Ntabwo ndi shyashya nyine. Uzaba wambaye nyine akenda agapira kari sexy areba ku mabere, ujya umubwira nyine afite ubwanwa. Ikiroso cyiza cyiza cyane. Okay, uzajya umushimashima mu twanwa, umushime neza, umubwire: "Chéri, ndagukunda, ni wowe umwe ku mubumbe." Mbese umuterete hashyi. Nurangiza nyine ujye wicara ugira gutya, ugire ukigereka amaguru ku yandi. Nurangiza umubwire: "Ariko chéri," ngo nyine abandi nyine "ndagukunda." Ukomeze ubimubwire, birangira umuhaye akabizu wowe. None se Iki? ubundi biriya bintu bimera? Biraryoha wa muntu. Ndarushye. Urarushye? Ariko reba amasaha yose wanyicaje ahangaha asere. Ubu ngubu aya masaha wari ukiri hehe? Ah, umva, nta mushiki wa uramuzi. Kuva saa 9 ngutegereje, none bari tugeze saa 12. Unoze ndi nyir'urugo ngo mpave uko nshaka. Asere, kuki uri kwitwara nabi muri ino minsi? Wajya wumva musaza wawe koko. Nanjye nyihangana, byaba bigoye kuva mu rugo. Okay, tubive ibyo ngibyo, nta kibazo. Njye reka nkubwire icyari kimuzanye ubundi. Mbanze nkubaze ikintu kimwe kandi unsubize. Iki? Uracyakundana na Cedric cyangwa? Yego. Uracyakunda Cedric? Ndacyamukunda pe. Ko narumiwe koko. Ako sere, wumva koko utekereza neza? Ako se wumva ufite ubwenge cyangwa? Ndabufite nyine. Kariya gahungu, uzi ibintu muciye mwari mwe mu biryo? Ibyo umuciyemo. Kandi si rimwe, si kabiri, si gatatu. Ari mu biki se? Aha ntabyo nteze kubona kuko uriya ndamwizeye, ntabyo yakora. Ako sere, wagiye utega amatwi ukumva. Iki se? Tugende none direct mpite mwujyana Iryo nkwereke ni ibyo ishuri arimo. wanagabanya amagambo menshi. Ushaka kuvuga ko niyo gufuha nagufuye? Wafushya. Ngo nkurongore se? Oya rose, kuri kazi wanjye ibyo kundongora byaza. Nta nubwo ushobora kwiyumvisha ko baguca inyuma. Kunca inyuma? Ese hari ubwo wafatiye mu buriri ngo uze ubimbwiye ko wari Nahise bijya kugera mu buriri biba byahereye he? Ah, nta wamenya wagiye ibiba ugira ubwenge. byabahuje ariko. Ako wagiye wumva impanuro nguha buri gihe. Ibintu nkubwira kuki mbona ushaka kubisuzugura? Ndabona udashaka kunyumva muri no Ese ubundi mwapfa iki ko numva umufitiye Reka nkureke umushinga? niba udashaka kunyumva, ariko ushaka wowe witekerezo njye. Sawa rero, ntukomeze kunshyuha. Wa munsi umaze gutaha byagenze bite? Ahubwo we mbwira, ese ubu yakuze ubwo we ntabwo ubona ko turi mu bantu we? Mu bantu si dukundana. Cyakuze, reka nkwereke, nimba habaho umuntu nkorera show nkumva ye baba we, uzi ko nshyira mu ijuru. Ako reka nkubwire, uzambabarire biriya byishimo ujya umpa suzigera ugira undi muntu ubihana ukuri kw'Imana. Ahubwo njye reka nkubwire, ndamutse nkubonanye n'undi Ah, ibyo urabizi, ibyo urabizi, ibyo nawe urabizi. numva isi irangiye hayitashye njye nanayikata. Wakatinya. Nkayitwara mu mufuka. Ako kari akantu ko kuba ngo narabikoze ngo umunota umwe birasesa ubwa. Oya. Oya, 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 oya. Wibinyibutsa uriya munsi, urumva? Warambabaje, urambabaza. Gute? Binarenze umunota umwe ugahita utangira shahu umugongo uranyishe. Ariko ubwa kabiri, oya, nga nawe mbwira ubwa Ubwa kabiri. kabiri nyine twese twarishimye, ariko ubwa mbere Oya, wanteye reka wowe. umujinya. Wowe rero buri gihe uza ugira ngo duhite tubikora ako kanya, kandi inshuro nyinshi tuba tugomba kubitegura. Hari n'igihe mba naniwe, urumva tuba tugomba Ngabanza gukora. umpe akabizu mbyemere. Gusa ntabwo ubona yuko ari Abantu se si dukundana? Oya, ndakaguha mu kanya turagenda. Ibyishimo nguha se si ibyanjye nawe? Hari ubwo mbiguha njyenyine? Gusa nyine icyo ugomba kumenya, ngufashe unce inyuma. Oya, ntabwo Wahita uzamfata. umbwira ikintu wamburanye mva twahita Reka nkwereke. tubitse. Mu bintu uteganya wumva ntazakora, kuguca inyuma ntubibare. Sérieux? Ntabwo naguca inyuma pe. Ese ubwo wabona naba nabuze iki isuku? Uri gukeka ko ngo mfite abandi? Ufite abandi. Oya, nta Nyine wundi muntu mfite. umwe se? Ahubwo ufite nk'ijana. Oya. Iki? None se telefone yanjye se Ibaze uyirirwana? ko nyimya akabizo ari ikintu cyoroshye, kandi mu buriri duhuriramo buri munsi. Ubwo uzajya umwegera Ako rero, turi ubwo mu nawe buriri umpe akabizo. Oya, njye reka nkwereke, urabizi neza ko nta wundi muntu mfite, ni wowe, urumva? Ari telefone yanjye uyirirwamo, nta Reka kintu turebe. Urebe. Telefone yawe hari ahantu hari password. Oya, nta Nanjye hantu na hamwe nahishe yewe. harimo uyu mukobwa ninde aha? Oya, none se Byiza, uyu mukobwa Akazi ninde? nkora si ukazi koko? Amva, yeah. Ese uyu okay, uzazeyo, uzaze ku kazi, nutahamusanga uzavuge. Maze rero ukamushyira muri Oya, byoreresha. Ariko reka nkubwire, ni ukuri kw'Imana, nubwo uri kuvuga gutyo, ni wowe wenyine. Nje njyenyine ku mubumbe. Ubutaha ninza matera yawe nzayitosa bikurenge, nzaguhana ufure. N'ubundi ibyo wayikoreye birahagije. Ariko ntukabinkore. Naraye mu ntebe. Ngo ki? Naraye mu ntebe. Nawe yashashe njya mbona. Chérie, amakuru? Sha, amakuru ni meza pe. Ni meza. Sha, ameze neza. Sorry ko nagutindije, ariko nageze. Amakuru y'iminsi? Ni meza, nari ngukumbuye cyane. Sha, nanjye nari ngukumbuye nyine tu. Okay. Kuba wabaye cyiza cyane se? Yeah, nabaye cyiza, ariko nawe haraburamo uturungo twawe. Banza. Nubwo uba wancecekanye cyane. Gute se ngo uwo mwanya se? Umwanya wonyine, chérie. Reba byonyine, nk'ubu nakabaye nagiye mu kazi, ariko ndigomwe nza kureba chérie. Ariko hari n'ibindi mba nkeneye, chérie. Nk'iki se? Nawe ubwawe mba ngukeneye. Ese sinawambonye? Okay, nawe ntabwo uri umwana reka. Mwese uri umwana? Si uri umuntu Oya, mukuru? ndi umuntu mukuru, ariko se ibintu byo kunyenda ntuse sinaje? Waje, nakubonye. Ariko nyine nawe mba ngukeneye cyane, mba nkeneye care zawe reka. Se chérie, ubona mbayeho ubuhe buzima koko? Ushaka kuba mu buhe buzima se? Nshaka kubaho ubuzima nishimye. Ibyishimo se simbigwa? Singukunda se? Ntabwo Okay, ubizi? urabimpa, urankunda? Eh, ndagukunda. Ngaho kiss me. Reka, reka, reka. Chérie, wagiye kugira ibintu Oya. intambara. Narabikubujije, ariko ntabwo nkunda gusomana, ntabwo mbikunda. Cyahoze umunsi wabaye umugore wanjye wemewe n'amategeko, chérie, nzagusoma, sibyo se? Chéri, reba nk'ubu ngubu tuba twaje ahangaha ku muhanda. Oya, ku muhanda? Kandi nyine Nakuza nagusohokanye ahantu heza nk'aha hari uturabo tumeze neza. Ndabyumva, hano nyine ni muri nature, ariko hari ukundi kuntu nyine umuntu hari ahandi hantu umuntu yajya, akajya nyine ahandi hantu. Hehe se? Hehe? Kiri nko mu ma room. Ibyo bintu narabikubujije, jya umbabarira cyane. Ariko nakubwiye ko ikintu bita gusambana, gusomana, ntabwo mbikunda. Jya umbabarira cyane. Ku bana ndabyumva ni n'ingenzi, ariko nanjye ugomba kunyumva nk'uko nkumva. Nanjye banza unyumve. Ku bana ni kimwe, no kwinjoyinga ni ikindi. None se urabona ubuzima nzabubamo kugeza ryari? None se reka nkubaze, kuki wumva ko bwaba bwiza ari uko njye naryamanye nawe? Byahita biryoha kandi do. Ibyo bintu I promise you ko nta- nzakomeza kugukunda Ntabwo ibyo kandi noneho bibaho. nkagukunda Ntabwo cyane. ibyo bibaho, ntabwo ibyo bibaho. Ndabizi kuri kujokinga. Oya, Chéri. nta nakubye ah. Tuza. Ave, Chéri, oya, ntabwo ibyo tuza. mbikunda. Oya. Urabizi ndagukunda. Ugomba kubikunda. Umva Si se. unkunda? Ndagukunda. Niba unkunda, ugomba gukunda nanjye ibyo nkunda. Oya, ntabwo. None se ngewe nzakunda ingeso zawe zitari nziza? Ntabwo izo ngeso ari mbi. Oya, ni mbi mu gihe Ese reka nkubaze, urukundo rugaragarira he? Rugaragarira Mu he? bikorwa no mu magambo. Njye Ibyo niko bikorwa mbyumva. rero Ariko. nibyo nshaka, basi rimwe. Oya. Ubu rimwe. Oya, ntabwo ibyo nabikora rwose. Sibyo? Urabizi mpora Basi mbikubwira, ntabwo ibyo nabikora. Chéri, basi rimwe. Oya, ntabwo ibyo Sibyo? nabikora. Rimwe. Ntabwo ibyo Ntabwo nabikora. nzongera. Ubundi se rimwe ry'iki? Nyine tugire. Oya, ntabwo ibyo nabikora, jya urabizi. Ya be, wari umeze ute se? Cyane, rimeze neza pe. None se? Ni sawa. Ariko Mana yanjye, mama wawe agira amahane. Atayagira se? Uzi ko wandi yari ahanyiciye? Atakwica se ubundi wowe wabonaga uri amasaha koko? Oya, yari amasaha se? We ko wari usa ahubwo, we ko wari usanzwe umunsi ugatuma duhagarara hafi hariya kandi unabizi ko aha. Ahubwo se mbwira, we byagenze bitagusanze mu rugo? Mva bireke, ni amateka, njye nabishyize mu bitabo, nzaba mbivuga. Shazana kwica wesha. Ubu se uriya muntu naramuka mbere, usiko nambera amaboko ntazigera ngukoraho habe. Iki se? Ah, yabyihorere sha, usiko yarananyishe. Awuzi. Akibaza umuntu wari unankubise ngana gutya. Nta kintu yagutwara wana, ni kwa kwisuza kw'ababyeyi. Ariko nyine nta birenze, umeze neza se? Ngo bimeze neza, ushuwe umeze ute? Umeze neza, ariko nyine urabizi yuko dufitanye ibibazo. Ibibazo se biriya ni ukumva barasubiza ko mukunda kwihangana. Ni ukukubabarira, ariko ntabwo ariko biba bigomba kugenda. Nawe uba ugomba kumenya yuko inshingano zawe se, si ubyumva? Inshingano? Ese na n'ubu uracyabitsimbarayeho koko? Oya. Ah. Tubiganiriyeho hari icyagenda? Oya, biriya nta gitekerezo ndagira. Ukiganira n'abandi bahungu? Abandi bahungu? Turaganira, inshuti zanjye nka ba Korode, turaganira cyane. Yewe, ni agatangaye. Uzareba abandi basore batari abo ba Claude na ba Jacques mwirirwa muganira, ubabwire bagusobanurire uburyo ki umuntu aha keya umukunzi we. Ugomba Ukimenye. kugutesitinga ko unashoboye akazi, utazangiza no mu rugo ukajya ungira nka ba bandi bose nirirwa mbona hanze. Oya, kandi Oya, ariko ubundi reka nkubaze, ubundi umukobwa muzima ko njya nkushidikanyaho cyane, ubundi bite byawe? Ushidikanya iki? Kumbya urantesitinga, uzajye gutesitinga abandi. Mbese abo bandi ni wowe, ni wowe dukundana, ni wowe dushaka None se kubana. gute umuhatira kuryamana nawe? Njyewe Kubera mfite iki? umubiri, ugomba no kunyumva nanjye. Nanjye mfite umubiri, uri kumva? Kuba ngushaka rero, hari umuntu uzi wandikiwe ngo runaka niwe uzagusaba ko muryamana? None se chéri? None iki se? Oya, umva nyine. Hari igitangaza Umva nkoze? nyine, none se, oya. Chéri, waretse? Oya, ntabwo. Oya sha, babarira basi. Ibintu uzi ukuntu ari byiza, ariko buriya noneho nanjye no kwiyumva uko nzikunda. Oya, hafi. Chéri, basi. Ariko none umva, oya, ntabwo. Ndakwinginze. Oya rwose, mbabarira cyane. Chéri, basi nsoma None rimwe. umva nyine, mbanza nkubwire, subizi ko nkubaha. Basi. Oya, Banza ntabwo. unsome Oya, bwa mbabarira. rimwe. Mbabarira. Sibyo, Mbabarira chéri? rwose. Basi banza unsome. Oya, ntabwo sinakubujije. Chéri, nyine urumva wansoma hano, sibyo? Oya, ibyo bintu ntabwo mbikunda ariko. Kamwe kamwe Okay, konyine. reka ngusome. Nyine reka ngusome. Oya. Nyine reka Pana hano. ngusome, reka Come on. ngusome. Nyine reka ngusome ariko. Reka. Nyine reka njye mbyikorere. Mwah. Okay, na hano. Oya, oya. Come on. Ibyo ntabwo Nibyo mbikunda ariko. byonyine nshaka. Ntabwo ibyo mbikunda Basi rwose, mfashe. jya umbabarira. Chéri, Ntabwo nagusabye mbikunda. kamwe urakanga, Ese ngusabye Ubwo n'akabizo nyine urakanga. sinagusomye. Ariko kuki untesha umutwe cyane rwose? Njyewe wansabye kugusoma, ndagusoma. Ikindi wishaka ni munwa? iki? Oya, ntabwo mbikunda ibyo ngibyo. Ku munwa, chéri, mbabarira. Ibyo Sibyo, umva, mbabarira simva nyine basi. nkubwire, umva nkubwire. Ku munwa buriya hakuraniza. Ubwo se naba nagusomye ku munwa na bya bindi uri kuvuga simbikore? Oya. Nese ubundi Ntabwo kubikora ntabwo ibyo bitwaye bintu iki? mbikora rwose. Chéri, rega reka nkubwire, nanjye rega mba mfite amatsiko. Kise kandi. Chéri, nanjye nshaka kumva uko biba bimeze. Oya. Chéri, abandi bakobwa birirwa bambwira ukuntu aba boyfriend babo nyine. babafata neza, babaha keya ziri deep, none wowe uba wanyimye n'akabizo Oya, ntabwo ko ku njye munwa. nakubwiye ko ibyo bintu ntabikunda. Umva, nanjye rero wakubikoze, Oya, chéri, ntabwo mbabarira. rwose ibyo wapi rwose. Mbese ushaka ko mpfa? Upfa kuko ntagusomye se? Chéri, mpfe? Oya, Ushaka kumbura? oya, ntabwo Ngaho nsoma. Oya, ntabwo nagusoma. Chéri, ngaho Oya, nsoma. ariko have wintesha umutwe. Chéri, nsoma ariko. Ntabwo nagusoma ariko. Chéri, Oya, okay, mbabarira basi. Oya, ntabwo ibyo mbishaka. Mbabarira. Oya, ntabwo ibyo mbishaka rwose. Mbabariye, ushaka ko mpfa? Oya she, ntabwo ashaka ko upfa. Ngaho nsoma. Oya, ntabwo nagusoma ariko. Chéri, wagira reka kugorana. Chéri, ngaho nsoma. Oya, ntabwo mbikunda ariko. Wansomye. Oya, ntabwo mbishaka. Uba wabigize intambara, chéri, nsoma. Oya, ariko umva nyine nkubwire, sibyo? Hano turi mu bantu, sibyo? Bariya bose si abantu uri kureba? Ese ugiye kwitwaza abantu mu rukundo rwacu? Uretse nyine mbanza nkubwire, hano hantu turi hanze, twaje ahantu twasohokeye, ntaribi. Ariko chéri, reka nkubwire, sibyo? Ubu ngubu amasaha yamfashe, ngiye kujya mu kazi, sibyo? Ntaribi, reka dupange undi munsi, sibyo? Igihe nzabigukorera. Chéri, none se ubwo ntabwo uzongera kumbabaza nk'uyu munsi? Oya, ntabwo nabikora. Uzatubyemera? Nzabyemera. Okay, tuzahurira he rero? Tuzahurira, uzaze kunsura mu rugo noneho. Ah, aho ngaho biranoroshye. Chéri, thank you. Sinzi niba nakubwira ngo byibagirwe, ariko ntabwo ndabitekereza. None ko wambaye neza, ugiye he? Si ku cyumweru se nyine, ntabwo nakwirirwa mu rugo, aho nari nyarukiye. Ariko ubundi nyine ntabwo nzabura kubivuga. Ntuzongere. Oya, nzabivuga. Chéri, bite? Hey guys, amazina ni Seria. Umva, reka ubundi mbabwire, ufite umujama mukundana, uramukunda cyane, nawe aragukunda cyane, ariko ikibazo ni kimwe, aho urashaka ko muryamana. Mutwandikire comment, muduhe ibitekerezo byanyu, biba ari ingenzi cyane, kuko ntabwo umuntu umwe yakigira inama ngo yiganirize yisubize. Nicyo tubereye hano kugira ngo namwe muduhe ibitekerezo byanyu, twungurane ibitekerezo.